Okay, website yarangiye. No tugeze ni nka ya yarangiye turi gusoza. Tugeze ahantu ushobora noneho abo bita abayuza ba website. Harimo ibyo bita admin, akazi bita editor, akazi bita author, akaza contributor, akaza follower, akaza na viewer. Noneho reka turebe umuntu ku muntu. Muri chapter ryo kureba akamaro k'abakoresha website. Noneho kuri website buri wese aba afite akamaro ke. Kandi role and like permission ya akamaro ni nk'uburenganzira aba afite kuri website ibyo yakoraho katuvuge gute. Noneho ariko ibyo byose ayo marore ako kamaro ka buri wese byose bitangwa na admin. Katwebe here a few predefined what are there in the WordPress. Uwa mbere katwebe kuri administrator. Uyu nguyu kibamba. Administrator has all the rights. Aba afite uburenganzira bwose gukora icyo ari cyo cyose kuri website, mbese icyo ashaka cyose. Ya creating admin benshi, yatumira, yabongeraho, yabakura, uwo ni admin, abakontrola website yose. Editor twita editor wa website we afite abayakora, aba afite uburenganzira kuri post, ku nkuru za postinzwe, kuri page, kuri comment, ku makategori, ku matags no ku malink. Bashobora nabwo gukora bakana publishinga cyangwa se bakeditinga even bakasiba inkuru cyangwa page, bafite ubwo burenganzira. Twise author uyu nguyu ubwira author can only write, post, upload, picture, edit in the post ya on post. Author ni nyine ni umwanditsi gutyo gusa, umwanditsi gusa we aba yakandika inkuru ashyiraho ifoto, indi foto akayeditinga, icyo gusa ubundi agata publishing. Hano twita contributor uyu nguyu baravuga ngo the contributor can only write and edit their post until they published. They can create their own post and page but cannot publish them. Contributor ashobora kwandika inkuru, akavuga ati wenya ndikira inkuru ndagwa access kuri website wandika inkuru, namara kwandika izo nkuru birangire nta burenganzira aba afite bwo gushyira inkuru kuri website. Uwo tuba twasetinze nka contributor we arandika akeditinga, bashobora gukora inkuru zabo n'amapaji na peti yabo ariko ntabwo bashobora kujya publishing hano ni ukwemeza ko ahita agaragara hehe inyuma kuri icyo twita front end ni iriya paji tubona inyuma yo dusomeraho. Back end ni mu gikari cya website. So uwo yashobora gukorera mu gikari tu yakorera mu gikari imbere nyine ibyo byose akabikorera mo imbere ariko nta burenganzira afite bwo guhita bigaragaza inyuma. Iyo bakeneye ko ibyo bintu byabo babyandika babanza kwaka uburenganzira kwa admin akabanza akabireba. Noneho iyo iyo nkuru twise post yemejwe akintu yakoraho n'ubundi iyo yemejwe ayikora okay yanditse arandika ahere abwira admin ko ashaka kuyipublishinga, admin abwira amuhaye uburenganzira irarangiye ahise inkuru ijya ahagaragara. Niba yibeshyemo ijambo runaka nta bundi burenganzira bafite kuri iyo biba byarangiye nyine kereka admin niwe wongera akagira icyo abivugaho cyangwa se
akongera akayisubiramo akayikosora. None contributor nta kindi, ariko oterewe author ashobora kuyandika yarangije kuyipublisha akayikosora na edit nayo. What Twitter followers has follower hano hasi niho tugeze. Follower ashobora gusoma gusa no gukora comment byabaye. Followers ubwo abaya yarinjijemo wenda email ye no ari signed muri website yabo afite ma account. Don't even the follow. What Twitter viewer can only view a post, they cannot edit, they can only comment on the post. Viewer any name to restore abasoma gutyo agasoma ariko nta kene icyo yemerewe no gusoma no comment gusa ntabwo ndi burenganzira bafite kuri website. So aba bantu nibo website ibifite administrator controller byose, editor kagira ducya controller, author nawe hari ibyo abatemerewe, contributor arandika gusa, follower ashobora kugira comment ariko akaba yarabaye silent muri yo muri website, viewer we ashobora kureba ibyo wakoze.